So ku ruhande rwa competitors ubundi nkanjye rwiyemeza mirimo byanga byakunda niba aba competitor bahari hari byo ndeba nkabona ko batanoza wadusobanurira uburyo akogosha umuntu kumubinyuza mu buryo bw'ikoranabuhanga mbo urugero naguha kano kanya ndamutse urako hari kitwa social distancing bona mu masero dukoreramo bisaba ko abantu bagomba kuba ari benshi yego akaza hari abagomba kumukorera aho ngaho hari we waje cyategereje hari nduje akahamusanga rukumva naje kumenya ko ubu ngubu uni mudashaka kubyo turi kubaka system twemera muri inspired dream twemera yuko we are made for this time twaremewe iki gihe twaremewe iki gihe ntago twaremewe igihe kizaza cyangwa cyahise kongiye kubaha ikaze kuri Shilo TV uyu munsi tukaba tugarutse muri cya kiganiro think like a billionaire become a billionaire nkuko dukunze kuvuga ni byiza ku rubyiruko ko twakwitangira business zacu twakwikorera turi mu rwego rwo kurwanya ubushomeri uyu munsi twagiriye umugisha wo kugera mu kigo bita Inspired Dream and Startups bakaba bafite project bita Inzozi Project twahuye n'urubyiruko rudasanzwe bafite ibitekerezo bidasanzwe ndetse bamwe muri bo batangiye no gukora nkaba ntari njye nyine ndi kumwe na Bosco yego kanyange wiriwe neza niriwe neza okay rero twongiye gusuhuza urubyiruko nirukurikira Shilo TV n'abandi bantu muri rusange ikiganiro think like a billionaire and became a billionaire tekeza nk'umuherwe w'umuherwe muri urwo rugendo rero twabonye ko bitangira mu bitekerezo hakaza gushya mu bikorwa uyu munsi twasuye urubyiruko rwikorera rwafashe icyemezo mu kigo cyigisha urubyiruko kikarukangura kikanaruhugura uburyo rwatanye imishinga iciyitse mpaka tugeze ku mishinga yagutse okay rero reka dutangire kuri uyu umusore mwiza cyane hano ndeba amakuru ni meza meze neza okay noneho rero turi kuri Shilo TV mu kiganiro think like a billionaire and became a billionaire bwira abakunzi ba Shilo TV uwo uriwe urabibwira then ubabwire n'uburyo ibitekerezo byaje urabanza ubibwira izina then ubabwire n'uburyo watangiye utekereza ngo nakikorera amazina yanjye nitwa twishimire Jean de la Pen abandi umwe mu bantu bahuguriye mu kigo Inspired Dreams and Startup muri programu ya Inzozi Inzozi Project muri programu ya Inzozi Project niho uyu musore Jean de la Paix yatangiriye agira igitekerezo none reka dutangire ese warangije kaminuza warize ibitekerezo byaje gute kugira ngo wumve ko wagana icyo kigo kikagufasha so narangije kwiga secondaire muri 2017 nyuma nza kugira igitekerezo cy'ukuntu nshobora kwikorera nshakisha uburyo kigomba gushaka ababimfashamo kugira ngo igitekerezo cyanjye kijye mu bikorwa yarangije secondaire muri 2017 atekereza gutangira business reka tutararenga aho ngaho Jean de la Paix twibaze abana bose benshi ntibacikiriza amashuri cyangwa se ntibabashe gukomeza kwiga kaminuza bakumva ko ibintu birangiye ni iki wababwira mbere yuko dukomeza ikiganiro ntago nabaca intege ahubwo nabo nibakomeza bashyiremo agatege bagerageze n'ibindi bintu byinshi bitandukanye naga amahirwe agarukira mu kwiga gusa noneho rero uyu mwana ugiye ufasha umwanzuro yewe nurangije kaminuza ufasha umwanzuro wo gutangira business reka ugire icyo umubwira uko watangiye urafata microphone ubabwire uko watangiye aho ugeze kuva ku ntangiriro kugera uyu munsi murakoze mbere na mbere ubundi natangiriye igitekerezo nyine byanjemo ndabitekereza numva ko ngomba kuba rwiyemeza mirimo mbere yo kubitekereza rero ntago nabitekereje kubera ko nari ndangije kwiga cyangwa se gukomeza amashuri byanze ahubwo ni ibintu byari bindimo ko ngomba kuzakora business ni ibintu byari bikurimo ko ugomba kuzakora business none uyu munsi utangira se watangije amafaranga ngahe cyangwa ni amafaranga ngayo wageze ukumva ugiye gutangira business cyangwa se wahereye usavinga uratubwira strategy wakoresheje kugira ngo urubyiruko narwo rutangire gusavinga ufasha urubyiruko mbega kugira ngo nabo bagire inspiring ku buryo batangira business zabo mbere yuko ngira igitekerezo cyo gutangira business ntago navuga ko nari mfite amafaranga mu mufuka urumva nari nyiri umunyeshuri nako nibwo nari nyirangiza kwiga ntago nari mfite kuba nabona amafaranga yo gutangira business
ariko ibitekerezo nari mfite mu mutwe nibyo byanye inspiringaga kuba ngomba gukora business. Ibitekerezo wari ufite byakwe inspiringe gukora business. None rero twagiye muri business yawe ushaka gukora. Jean Dora pe urashaka gukora ihe business? Igihugu cy'u Rwanda urashaka kukigeza he muri mu ishoramari cyangwa mu iterambere? Igihugu cy'u Rwanda ngiye ndashaka kukimenyekanisha ku isi hose. Binyuze mu zihe nzira? Ubwo business ngomba kuzakora ni transportation cyangwa se kubijyanye no gutwara ba mukerarugendo. Transportation cyangwa gutwara ba mukerarugendo. Ubu tugiye kubona abazungu batembera inaha ubigize mu ruhare. None reka tubaze rero ikibazo. Transportation ni business saba amafaranga menshi. Ku rubyiruko rushaka kuba rwajya muri tourism, gushora muri tourism, kuko iriya site ikeneye accommodation, ikeneye ibikorwa remezo, ikeneye izo transportation service, none turibaza urubyiruko narwo rwumva ku mutima hariho ngo natangira business yo gutwara abantu, wowe ni ba mukerarugendo urimo, amafaranga se bihagaze gute? So mbere na mbere ntago amafaranga ariyo atangiza business. Icya mbere ni ukumanza ukagira igitekerezo cy'uko ugomba gukora business, kuko iyo umaze kugira igitekerezo ugira n'ingufu zo kuba washaka na bwa bushobozi. Ariko mbere na mbere ni igitekerezo, ntago ari ubushobozi. Iyo wagize igitekerezo n'ubushobozi buraza. Rero ndashaka ko werura ukatubwira ngo natangiye gutya ngeze ahangaha. Bo njyewe ukuntu natangiye, urumva ikintu cya mbere natangiranye ni igitekerezo. Nyuma yo kugira igitekerezo naje no kwegera ikigo Inspire Dreams and Startup kibimfashamo mu rwego rwo kugira ngo cya gitekerezo cyanjye kizajye mu bikorwa. Ariko mu by'ikigo cyagufashije ntago harimo kuguha ubushobozi amafaranga, ntago harimo kukubwira okay wenda uranadusobanuye nimba batanga n'amafaranga n'abandi babayoboke cyangwa ari uratubwira ubundi wigiyemo iki, byagenze bite kugira ngo noneho wumve ko igitekerezo wowe wagize ni proje nini ngari, wumve ko noneho iki kigo kigufashije kuba ugiye gutangira business? Bo mbere yuko mvuga ku kigendanye n'amafaranga, natangiye nkubwira ko igitekerezo cya mbere, ibitekerezo ufite niyo mafaranga ya mbere. Mbere yuko rero nkubwira ati natangije amafaranga angana iki, ewana ikintu cya mbere nakubwira ni igitekerezo. Iyo ufite igitekerezo n'ubushobozi buraza. Iyo ufite igitekerezo ubushobozi buraza. Rubyiruko igitekerezo nikize, ubushobozi nabwo buzaboneka. Imishinga igendana mu mutwe. Okay, reka nakire mugenzi wanjye Kanyange. Welcome. Yeah, murakoze cyane. Ntago ari Jean Dora pe gusa wenyine turi kumwe hano, turi kumwe na Patrick. Patrick mu myaka ye itari myinshi cyane hari ibyo amaze kugeraho. Yatubwiye ko afite imishinga myinshi kandi hari na duke yatangiye gukora. Reka twakire Patrick kuri micro agira icyo atubwira, aratangiye atwibwira yatubwire proje yiwe n'ibindi byose wumva watubwira byafasha urubyiruko muri rusange bataratangira gukora business kandi bafite ibitekerezo, cyangwa se na bamwe muri bo bataratangira kugira igitekerezo cya business. Turakwakira. Murakoze cyane. Nitwa Mubara Patrick, nkaba ndi rwiyemezamirimo. Ni rwiyemezamirimo uharanira gutera imbere. Navuga ko kuri ubu ngubu nubwo ntaragera ku ntambwe ishimishije ariko hari intambwe imaze gutera, navuga ngo byibuza mu gihe kiri runaka kiri imbere nshaka kuzaba nanjye ndi umwe mu bantu bavuga ngo turi ba rwiyemezamirimo bafite icyo bagezeho gifatika. Wenda mbanje gusuhuza abadukurikiye. Nk'uko nabivuze, hari umushinga, hari ibyo umuntu aba yarize, hari n'ibyo umuntu aba akoreramo aba bamubuzaga buri munsi busanzwe. Nk'uko rero mwabivuze muri projet y'inzozi imwe Inspire Dreams, nanjye ndi umwe mu bantu bakurikiye amahugurwa yahatangiwe. Navuga ko yanangira umumaro munini cyane, kuko kugeza ubu ngubu hari byinshi ntari mfite mbere yuko ngeramo, ariko ubu ngubu mfite. Ari nabo nasaba ko wenda niba nakunda bagakomeza porogaramu n'abandi bazazi n'abafate nk'ibyo nabonye. Ubu ngubu navuga ko hari akazi nkora. Wende najemo nkakora ndaza kukababwira, ariko aho ntangiye kugera mu nzozi hari indi ntambwe natiyemo kugakora. Ngira ngo abantu benshi bazi ko abantu mu buzima bwa buri munsi dukenera gusa neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyane cyane iyo wambaye neza, ukaba wambaye inkweto nziza, ishati nziza, umupira mwiza cyangwa ipantaro nziza, ukeneye no kugira umutwe usa neza. Ni umwe mu bantu batuma abantu bagomba gusa neza ku mitwe yabo.
bivuze ngo akazi nkora cyangwa business nkora n'ukujyanye n'isuku yo mu mutwe ndetse n'inzara z'abantu. Numva ko natinze ndaza kwabwira n'ibindi byinshi. Nabyumvise rero business ya Patrick ni nziza kandi iyobokwa n'abantu benshi, abantu benshi bajya mu masaro, abantu benshi batunganyisha mu mutwe ndetse abantu benshi batunganyisha inzara. Ese Patrick ubona muri saro, yego ni saro, havamo amafaranga azakugeza kuri business ngari ufite? Ese birashoboka ko wadusharinga iyo business ngari ufite? Yego murakoze. Amafaranga yo navuga ko buriya SHILOH TV kwafire cyangwa se gutunganya imisatsi ni akazi abantu benshi batigeze baha agaciro mu myaka yashize, ariko ubu gafite agaciro kanini cyane, kuko umuntu wese iyo avutse avukana umusatsi, umusatsi akawukurana akabana nawo akazarinda apfa afite umusatsi niyo apfuye bwa nyuma baramwogosha. Rero kuno umusatsi ari ikintu gikomeye cyane, bivuze ngo ni business igihe kirambye kandi gukorera umuntu kanayikorera abantu, ushobora gukora ukavuga uti iteka ryose nzahora mfite akazi gahoraho. Aho rero wenda twihuse ngiye ku mushinga wanjye, maze igihe kiri ko maze imyaka igera muri 7 nkora kano kazi. Mu myaka 7 urumva natangiye nkorera abandi, navuga ko muri uyu mwaka mu mpera za 2022 nibwo natangiye kwikorera mu buryo buciriritse, ariko nifuza kwagura bukabo nini cyane. Rero mu mahugurwa nahawe ahangaha mu nzozi muri Inspired Dreams, nahuguwe uburyo n'abarwiyemezamirimo akazi nagiye kakaba kanini cyane kakaguka, ndetse n'amafaranga make mbura nigishwa kuyabika nkayabyaza ayandi. Navuga ko iki kintu gikomeye cyane n'igihe ahangaha, niho nahise ntegura umushinga. Rero ni umushinga ushingiye kuri SHILOH TV kwa file n'ubundi, umushinga wanjye witwa Indoto Salon. Unavuga ko ariyo plan mfite gushaka gushyira mu bikorwa. Umushinga wanjye rero akaba uwo kwita ku bantu bita ibyamamare, abastari, abanyamakuru nk'amwe, abakinnyi b'umupira, abakinnyi b'amafilimi, abahanzi, n'abako niyo sindi kwerekezamo. Amunyango bastari bagaragara ku mateleviziyo atandukanye bagomba kugaragara base neza n'abigizemo uruhare. Yes Patrick, ugifite microphone, bagusubize microphone nibajije ikibazo. Wakoraga umwuga wa saro n'ubundi warasevingaga? Hari abantu wenda bashobora kumva ko gusevinga ari ugufata amafaranga ukagenda ugashyira kuri konti, none waraje uza kwiga saving? Mbo buriya akenshi abantu baba bazi ko bazi wenda cyangwa babona amafaranga bakayabika, ariko uburyo wabikamo buriya kwabika nabyo biratandukanye, kuko kimwe n'inzana muri saving ntari inzi nize kifasha amafaranga ukayashyira hari ukayarunda akagwira ntago bari gukura, kuko ntago bari gukora. Ushatse kuvuga saving with investment? Yes. Okay, rero gira icyo ubwira abantu nyine batakurikiye amahugurwa ariko nabo bari kugerageza gusavinga, wenda bazaza bafata amahugurwa ariko abantu bose ntibabona ubushobozi, noneho gira icyo ubabwira nk'inama nyine nk'umunyeshuri urangije kwiga? Ndababwira bimwe mu byo namenye. Ikintu namenye yuko hari wenda ibyo twagiye twiga ku muntu wenda ukeshi urubyiruko tuvuga ko nta kazi dufite dukeneye kuzajya kugasaba ahantu runaka. Rimwe na rimwe amubaza kuki nta kazi ufite kandi wenda wararangije no kwiga, ngo ngiye nabuze igishoro. Ariko kimwe namenye ni uko igishoro cya mbere ni igitekerezo, ni mu mutwe. Bitekereje ngo kino gishoro nyine ese wagwa amafaranga nk'100,000 uri umunyeshuri urangije kwiga urangije kwiga secondaire wayakoresha iki? Ntacyo utake kuyakoresha, ariko byibuze ufite ikintu runaka wateganyije, murabwo 100,000 waragiteguye wari ugifite hariya, 100,000 wabihera ukavuga utundi cya kinini nateguye reka nyishyire mu bikorwa. Bivuze ngo cya mbere ukunze kugira igitekerezo ukagira uwo mushinga, then noneho ya mafaranga yaza ukayasevinga mu buryo buzatuma umushinga wawe utera imbere. Urakoze cyane, reka usubize mikoro kanyange then twongere tugaruke. Urakoze, nkuko twabyumvise rero turasabwa cyane kugira igitekerezo, kwiga igitekerezo cyacu, kuko icya mbere no kugira igitekerezo bivuze ngo ufite amafaranga udafite igitekerezo nta kintu byatumarira, nkuko abanyeshuri bari gusoza kandi no gusoza barasoje deja bafite ibitekerezo kandi batangiye no kwikorera. Nkuko babitubwiye ngo rero turagomba kugira igitekerezo cya business yacu kugira ngo n'amafaranga naza tuzabone aho tuyashyira. Ese Patrick nakubaza ikibazo kimwe, nihe mbogamizi wahuye nayo cyane cyane mu kazi kawe wari usanzwe ukora kuva 2017? Murakoze. Imbogamizi nahuye nayo kandi ikomeye cyane ni COVID. COVID yabaye imbogamizi ikomeye cyane, yarambangamiye, yabangamiye n'abanyarwanda muri rusange n'abandi bantu bose, ariko navuga ko ari imbogamizi ya mbere, kuko navuga ko wenda urwego ndiho itaza kubaho nagombye kuba narisumbuyeho ukuntu.
ariko buriya igihe twagiye tumara tudakora rimwe na rimwe turi mu rugo akazi kameze nkaho gafunze rimwe na rimwe ugasanga abandi imisatsi yakuriye mu rugo barambuze ngo nyikore kuko ntanemere kugendana nabo zose n'imbogamizi ariko iba mu kari ka Nyarugenge aho ni inyamirambo yego Patrick reka bagusubize mikoro ngeze ikindi kibazo ngiye kukubaza nibajije ikibazo abantu bose baba batekereza gutangira business okay bakanabigerageza waje umenya saving urashora ariko zimwe muri karite ziranga umu entrepreneur nuko ikibazo abandi bari kubona ikibazo bo babonamo igisubizo covid tubwiye ko yakubangamye none wabikemuye ute uyu munsi iracyakubangamye cyangwa nk'umwe entrepreneur umaze kwiga neza umaze ku graduatinga uravuga ati noneho nsigaye mbonamo igisubizo muri covid murakoze igisubizo ntago cyabura kuko buriya iteka iyo ubaye mu buzima bugoranye nibwo umenya ko bubaho ukanamenya uburyo wabuvamo kubera ko bubayemo nabakubu turi gushaka inzira turi mu isi y'ikoranabuhanga buriya isi y'ikoranabuhanga turimo uburyo yihuta cyane twifuza ko nibyo dukora nubwo inda twogosha umuntu cyangwa tukamusuza cyangwa tukamudefiriza bishaka kunyura mu buryo bw'ikoranabuhanga kandi bigakunda wadusobanurira uburyo wakogosha umuntu kumubinyuza mu buryo bw'ikoranabuhanga mbo urugero naguha kano kanya ndamutse urako hari kitwa social distancing ubona mu masero dukoreramo bisaba ko abantu bagomba kuba ari benshi yego akaza hari abagomba kumukorera aho ngaho hari we waje cyategereje hari nduje akahamusanga rukumva naje kumenya ko ubu ngubu uni mudashaka kubyo turi kubaka systeme yo kugira ngo uve mu rugo uje kuri satuzi kari wabuje tukugenera igihe cyawe niba ari wowe tumenya iminota yawe no kuva ingiye kugera ingiye niramukirenze niwe rirwoza nuko uvuga ngo icyo ni igisubizo cyiza cyane ku kijyanye no kwirinda abantu benshi bakuba bacucitse ahantu hamwe muri salo bikaba bizafasha n'abandi ese iyo ni sisteme yanyu nka salo yanyu cyangwa muzayitoza n'abandi kugira ngo mukomeze no gufasha leta y'u Rwanda mu kwirinda covid-19 kandi tunashimira leta y'u Rwanda ku mbaraga ishyiramo kugira ngo interineti ibenyeshe hano mu gihugu nikiza ko ni sisteme ntabwo nayimenya ngo nyigumane ngiye nyine nacyo namfashije igihugu nifuza ko uko turi kuyubaka nimara gukura ari nako n'abandi bagomba kwimenya bakayikoresha kuko igihe kirahenda turashaka gusavinga igihe ariko noneho na bwa bwinshi bw'abantu bahurira kuri salo tukabugabanya kandi urese kabona serivisi kandi akayibonera ku gihe iyo sisteme ni iyawe wenyine ese ubushobozi urabwifitiye nta wundi wo kugufasha cyangwa iyo sisteme harimo n'ubundi bufasha nyine ukeneye uzabivugaho nyuma okay n'umushinga utari wabaronje reka tugaruka kuri Jean Dolope yes Jean Dolope mfite ikibazo kimwe ese umushinga wa transport wumva wa utangira mu gihe kingana iki ese kugeza uyu munota ufite iki kizagufasha gutangira icyo gihe so nkuko nabibabwiye tugitangira ikintu cya mbere mfite ni igitekerezo uyu munsi ariko mu bitekerezo mfite umaze kumbaza ngo wumva nzawushyiraho mu gihe kingana iki so kugeza iyi saha ndumva maze gutangira cya mbere naratangiye urumva umushinga wanjye ni umushinga usaba ibintu byinshi ntabwo byoroshye kubona umuntu ufite imyaka nk'iyanjye nimo ndatekereza umushinga uremereye wa transportation ariko nzi neza ko ngomba kuzabigeraho mbere na mbere wenda mbanyuriyemo muri makeya ubu ngubu aho ngeze icya mbere ni ugushaka ibyangombwa ubu ngubu mfite provisoire uretse imbogamizi za covid nexpectingaga ko umwaka ushize wa covid nagombaga kuba narabonye n'uruhushya rwa burundu ariko kubera covid sinabigezeho ariko ndifuza ko uno mwaka ugomba kuzarangira nabigezeho iyo niyo ntambwe ya mbere nifuza gutera bitarenze uno mwaka Jean Dolope uratangaje ndibaza ese ufite imodoka uri gushaka uri muri perime kandi ufite ibintu bisabamo kuba ufite imodoka hari kampani nyinshi zibikora ese competitors bo urumva bimeze bite so ku ruhande rwa competitors ubundi nkanjye rwiyemeza mirimo byanga byakunda niba aba competitor bahari hari ibyo ndeba nkabona ko batanoza ngomba ngiye kuzaza nkanoza niyo mpamvu rero umushinga wanjye ngomba kuwushyiramo ingufu kanyange reka twasoza dushimira aba bantu tugera ku musozo dushimiye aba biliyoni yabacu twizera ko hari benshi bazabigiraho kandi cyane kuba
umuntu ufite imyaka nk'iya Jean Dorate ari gutekereza umushinga wa transport, akaba yaramaze gushaka provisoire, arindiriye gushaka permis, ari mu rugendo rwo kugira ngo agire company. Ubwo ni company ya transport. Uyu munsi nanone tukaba twongeye guhura n'umuntu ushaka kuzajya atunganya ibyamamare mu mutwe, kubakorera imisatsi, ni ibintu bitangaje. Nawe rero hari igitekerezo ufite, ese igitekerezo cyawe ni ikihe? Ese ukigeze hehe ugitunganya? Twagana ku musozo tubashimira kandi tubibutsa gukora share, subscribe, comment. Ese mwebwe murabyumva muti? Ya barabibona ko ibintu byose birashoboka, ni ibitekerezo. Imba umwana atekereza ko yatangira business akayitangira ari mu bitekerezo gusa, kandi ari business isaba kuzaba afite imodoka nta yafite uyu munsi, ariko akavuga ngo reka ngende noneho n'ahantu bigisha business banyigishe bangeze ku rundi rwego nge ntabasha kugera uyu munsi ntariho, ariko iyi business nzayikore. Ni business ngari irimo abantu benshi banakaze, ariko nawe aravuga ati hari ibyo mbona batanoza naye ngomba kunoza. Yize analysis, market analysis y'iriya business. Bakunzi ba Shilo TV, dusuye umuyobozi wa Inspire Dream and Startup, akaba atoza urubyiruko kwihangira umurimo mikani projet yabo muri projet bita inzozi. Reka tubanze twakire kanyange we amusuhuze, sinzi wimba harakanwa mu si harakanwa zanye turamuha. Okay, welcome Kanyange muri mu kiganiro Think Like a Billionaire and Become a Billionaire. Uyu umwari bungura cyangwa arashaka araza kutubwira. Okay, rero ngamwakire ubundi agire atubwire ikijyanye n'urubyiruko, uburyo yabigenje, uburyo byaje kugira ngo wembe ko afite kuba yafasha urubyiruko, wabonye ko hari na bamwe yafashe bahamya ko yabafashije. Twagiriye umugisha rero yo guhura n'umuyobozi wa Inspire Dream and Startup. Biragoye kumugeraho, ntabwo byoroshye, kuko twamaze kuganira na bamwe mu bantu ashobora kuba yaratoje muri Inspire Dream, ariko by'umwihariko mu nzozi bita muri projet yitwa Inzozi Project. Aratangira atwibwira, aragira byinshi atubwira ku Nzozi Project, kandi nizera ko namwe hari ibiri bubafashe. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Uratangiye tubwira amazina, ugira iki tubwira ku Nzozi Project? Okay, nitwa Evelyne Niyo Mukesha, ndi umuyobozi wungirije wa Inspire Dreams, ariko nkaba nshinzwe na programme zose za Inspire Dreams. Ubusanzwe wenda navuga gato kuri Inspire Dreams. Inspire Dreams and Startups ni umuryango wavutse ariko uvuka ugamije, watangijwe na ba rwiyemezamirimo, hanyuma utangira ugamije kuzamura ba rwiyemezamirimo. Ahisi igeze uyu munsi wa none, murabona ko icyo twita kwihangira imirimo nibyo bifite agaciro cyane, kandi nibyo biri kuyobora isi. Hari benshi rero Efraine urakoze bari kugukurikira hariya, wenda wabareba bakakumenya bakaba baza kuvugisha mu gihe tugikomeje kumva Inzozi Project. Ese mufata abantu bameze gute? Ese mufata abantu deja basanzwe bafite ibitekerezo cyangwa se mubafasha no kuzamura bimwe mu bibarimo? Ntekereza yuko ubundi ubusanzwe tuvuze inzozi twumvamo dreams, ariko ntago n'ubundi twavuga ngo programme yatangiye kubera kwenda byari bishamikiye kuri Inspire Dreams, kuko Inspire Dreams nka organization cyo ni ikintu gikomeye kandi kinini cyagutse, ariko zimwe muri programme zose tugira ziba zigamije guteza imbere ba rwiyemezamirimo, ari abashaka gutangira, abamaze gutangira bakaba bashaka kwiyubaka, ndetse n'abiyubatse bagishaka wenda kwagura ubucuruzi bwabo bukava bukarenga imipaka y'igihugu bukajya no hanze. Ubwo rero inzozi ni imwe muri programme ubusanzwe twatangiye tugamije gushishikariza ba bantu bitinya, ba bantu bafite utubwoba, ba bantu bavuga ngo ntago bishoboka yuko nahinduka nka Sina Gerard. Tugamije kugira ngo tubabwire ngo hoya birashoboka, ntago Sina Gerard yatangiye cyangwa se yahindutse rwiyemezamirimo twese igihugu kizi, kubera yuko wenda ariko yavutse, oya ni ibintu yubatse mu gihe gito kugeza uyu munsi wa none. Rero inzozi nicyo nyamukuru igamije gufasha aba bantu batoya bakiri batoya, reka mbyite ko wenda mu buryo bw'amafaranga,
ariko twizera yuko bashobora gukoresha amafaranga make bafite bakagera ku rwego ruhambaye rurenze nubwo tujye tubona ba rwiyemeza mirimo bakuze bamaze kugera. Urakoze cyane. Ese Evelyn, mutangiza inzozi project mukabwira abantu ko iyo project ihari cyangwa se urubyiruko ko iyo project ihari, mwigeze mubona urubyiruko rwinshi rwari rushishikariye kuba rwabayoboka cyane? Twari turufite kandi na n'ubu ruracyahari, kuko umubare w'urubyiruko u Rwanda rufite ni mwinshi cyane, ni munini cyane, kandi n'umubare w'urubyiruko uyu munsi wa none bashaka kwivana mu bukene ni munini cyane. Ariko still hari imbogamizi nyinshi bagenda bahura nazo. Ugereranyije uyu munsi wa none nkubwiye nk'akantu ushobora kureba nko ku isoko ry'umurimo ukuntu rihagaze uyu munsi wa none, biragoye ku buryo biragoye ku buryo uri buze gufata urubyiruko rurenga miliyoni n'izindi dufite mu gihugu ngo uruhereze access ku kazi. Birasaba rero yuko twebwe urubyiruko n'ubundi dukora cyane kugira ngo tubashe kugira icyo tureme imirimo tuzaraga bene abo tuzabyara. Iyo turukira urubyiruko tuba twitegura kuba ababyeyi. Birashoboka rero cyane yuko twari dufite twabonye umubare munini cyane urenga abandi 150 bwa mbere ndibuka dutangira bashaka kujoininga program, ariko ntago byari biri gushoboka kuko bose bagomba kujya muri program imwe 150. Bari benshi cyane. Bosco, hari ikibazo wifuza kumubaza? Yego. Reka Evelyn, uru rubyiruko wenda uri kuzaruraje bivemo wenda ari kuri n'umuyobozi, none urubyiruko rwagiye rugusanga ariko rufite ibi ari imbogamizi challenges, akabona ashaka gutangira business ariko wenda nta mafaranga afite, kandi muri iki kigo cyanyu sinzi mba mutanga inguzanyo cyangwa se iki, ugura tubwire noneho urubyiruko rushaka gutangira business rukaba mbega agize igitekerezo gusa, ni iki mumufasha, ni iki mumugeze, nihe mumuteka mukavuga ati noneho turabirahagije twamurekura? Urakoze cyane. Urubyiruko dukorana narwo iyo ukinjira muri Inspire Dreams cyane cyane ntago babivuze ngo uzayisohokamo, ni ibintu bikomeza uko nimba dutangiranye utaratangira umushinga ukawutangira ugahera ku gitekerezo tubagufasha kugishaka kukidevelopa ndetse ukagishyira mu bikorwa. Dukora ku buryo nimba umaze no kugishyira mu bikorwa dukomeza kugukurikiranira hafi kugira ngo turebe ese nta mbogamizi uri guhura nazo, ese nimba uhuye nazo biri bugende gute. Wavuze ku kintu wenda ngo ese twaba turufasha kubona amafaranga, ubundi hari ikintu kimwe rimwe na rimwe ntajya nemera iyo bigeze mu kintu cyo kwihangira imirimo. Birashoboka yuko nshobora kuzinduka mu gitondo nkaguhereza amafaranga miliyoni ejo mu gitondo akaba arashize, ariko nindamuka nguhaye ubumenyi uraza gusanga amafaranga ufite ari menshi cyane, ahubwo icyo uraba warabuze ari bwa bumenyi. Twebwe cyane muri Inspire Dream twita cyane ku guhereza urubyiruko ubumenyi, gushira ubwoba, gushira kubute, gufungura amaso, gufungura ibitekerezo byawe by'umutwe, ukareba ni iki gikenewe muri community yanjye, ni iki nakora kugira ngo icyo nkizane kandi mfashe na community yanjye kwivana mu bukene. None hari ikintu nongeye kwibaza, muri office yanyu turabonamo ibitabo byinshi kandi hari abantu baba barangije kwiga secondaire, hari abantu baba batarize secondaire, hari n'abantu baba barangije kwiga kaminuza. Umuntu rero ashobora kubona nka biriya bitabo tubona byinshi, nakibaza se bigenewe bande? Ni buri muntu wese? Hari abatazi gusoma? Ese ni wowe bisoma nk'umuyobozi kugira ngo wende kuri inspiration uza guha abandi, cyangwa se buri muntu yateguriwe mbega mukorana n'abandi ingeri zose? Ese mushobora wenda ngisegureho gato, ese mushobora gukorana n'abantu batize batarigeze bajya no muri primaire ya mbere, cyangwa mukorana n'abantu bize icyiciro runaka? Ese mufata iyihe range y'abantu kugira ngo mukorane? Urakoze cyane. Murakoze cyane. Dukorana n'ingeri zose, ari abize, abatarize n'abacikirije amashuri. Ingeri zose baze babagane babahe ubumenyi, mubahe ubumenyi bagende batangire business. Iyo kintu ndagikunze kuko uvuze ko ubumenyi
bwonyine butuma umuntu abona ko afite amafaranga menshi. Bega amafaranga arahari ahubwo kibura no bumenye. Urabihamya neza? Cyane ndabihamye cyane. No kuva muri iki kigo yugezemo uhibona ubumenyi ukabona ko ufite amafaranga. Bega zahabuze turimo? Cyane dufite ubushobozi ugifite umwuka uhumeka wizera Imana birashoboka. Hari ikintu twitaho cyane iyo tugeze mu nzozi. Sinzi wenda muraza kubifasha wenda gufasha abantu mu babyumve mu rurimi wenda ntekereza ko rukwiriye. Twemera muri inspire dream twemera yuko we are made for this time. Twaremewe iki gihe. Twaremewe iki gihe ntago twaremewe igihe kizaza cyangwa icyahise. Uyu munsi tugomba guhindura isi. Uyu munsi tugomba guhindura imibereho yacu. Kandi mu guhindura imibereho yacu bitangira kuri twebwe ubwacu. Wambajije ku kintu cy'ibitabo muri Inspire Dream uje wese twemera yuko ubumenyi ni nayo mpamvu dufite ibitabo byinshi cyane. Ubumenyi niyo soko yo gukira no gutera imbere. To think like a billionaire ugomba kuba ufite umutwe nk'aba billionaire. None hari ikintu bagusubiza mikoro nkubazeho gatonya urubyiruko rushaka guhuza kubagana kugira ngo rugire ibindi bitekerezo byagutse byo gutangira business rukora iki n'amafaranga gute angahe ise yiga igihe kingana iki duhe schedule y'uburyo mufata abantu n'icyo mugenderaho. Ubusanzwe programme zacu ziba zigiye ziri mu byiciro nkuko nabibabwiye tugira ibyiciro bitatu. Hari ikintu kimwe ntabwiye. Akenshi ubusanzwe Inspire Dream ishishikaje cyane guteza imbere umwari n'umutegarugori, ariko n'ubundi rubyiruko abasore basaza bacu ntabwo tuba twabibagiwe. Ubwo rero tugira programme eshatu. Iyo na inzozi ifasha kuri ba bantu bagishaka gutangira bagifite wenda ka kazi nakita ku gaciriritse ariko bashaka kukavamo bakahinduka ba billionaires. Rero tugira n'indi programme twita Inspire. Ubusanzwe ni ya programme igamije guteza imbere umwari n'umutegarugori ufite impano ariko akaba yabuze uburyo ayishyira mu bikorwa cyangwa se ayibyaza umusaruro. Tukagira rero n'iyindi programme ya Enterprise Africa yo ifasha ba rwiyemezamirimo bamaze gutangira bari mu kindi cyiciro mbese bamaze kubona inzira bageza kuba aba billionaire. Rero amarembo arafunguye. Ntago iyo hari wenda programme tuvuga ngo iyumwihariko ugiye gutangira buri gihe turabimenyesha, ariko ushaka kutugana amarembo aruguruye umunsi ku wundi. Tuba turi ku ma office yacu turabakira. Murabakira cyane. Kanyange hari ikindi kibazo wifuza kubaza umuyobozi? Turi kumwe n'umuyobozi, mubaze. Ndikumva mfite byinshi namubaza ariko by'umwihariko ndi kugenda niga kandi nizeye ko n'abadukurikiye hari byinshi bari kugenda biga kandi nizera ko bazashyira mu bikorwa. Ikindi kibazo nari mfite, ese mu bantu waba waratraininze cyangwa se abantu mwaba mwarahuguye, hari aba batangiye business zabo deja uvuga ati ubu ngubu uyu nguyu nibura ashobora gukoresha abandi bakozi bagera muri babiri? Navuga ko ni benshi cyane kuko ntekereza kuko kuva Inspire Dream itangiye twakoranye n'urubyiruko rurenga 500 kandi bari mu bice bitandukanye bya business, kandi turacyakorana n'abandi, turacyakira n'abandi. Rero ngiye kukubwira ngo wafata uyu n'uyu byagorana kuko buri wese mwahoze mwabibonye abo mwaganiriye nabo mwabonye yuko wenda mfate nk'urugero nka Patrick nimba kubwira ati ngiye gushinga salo y'ibyamamare ntago akora wenyine uyu munsi wa none, hari abandi ari gukoresha. Yego. Ubwo rero urumva ni benshi cyane, hari abo usanga bafite abakozi barenga 10, afite abakozi barenga 30, abafite cyangwa se bataragira n'umwe. Ariko nk'uko nabikubwiye, turi inspiring a dream na startup, kandi twemera yuko burya kubaka inzozi zawe ni step. Okay, none se hari uburyo wenda ntekereza ko iyo bakiza ari bashyashya ubanza ukabaganiriza bakakubwira ibyiyumviro byabo muri business yabo n'ibitekerezo bafite kuri business bifuza gukora, cyangwa se ikindi bakaba banakubwira imbogamizi batekereza mu mutwe wabo
isa nkaho ibyibushye cyangwa nka bariyeri ibabuza gukora business nyirizina. Ese ni iyihe bariyeri bakunze kukubwira cyangwa se ni iyihe mbogamizi bose baza bafite ubwoba? Yaya ndubona nyine bose baza bakayihuriraho ya nk'umuyobozi iyo bagutinyukiye nyine bakavuga ati rero mfite challenge ya kindi uratubwira ese ni iyihe solution ugerageza kuba suggestinga ku buryo basohoka muri icyo kibazo? Murakoze ntago ari abatugana gusa wenda baza batubwira ati mfite imbogamizi yo gutangira business, ahubwo n'urubyiruko rwose rw'u Rwanda ndetse na Afrika yose kona iki ni kibazo gisangiwe n'abantu benshi cyane. Abenshi baraza bakakubwira bati nta mafaranga mfite. Icyo ni cyo kibazo cya mbere. Kandi penda bumva cyane. Rimwe na rimwe bikanagorana kuba ugiye kubwira umuntu ngo ngiye kuba ku bushobozi bwawe bw'ibitekerezo hanyuma araza kubona kufite amafaranga. Rero iyo batugannye cyangwa se n'uwari wese wenda namwe mujya muganira nabo cyane murabyumva cyangwa se namwe nange uyu munsi tuje gukora ikiganiro cyo kumbwira nta mafaranga oya. Iyo batugannye cya mbere tubanza gukora no kubatega amatwi cyane. Iyo uteze amatwi umuntu wumva nubwo duhura n'ibibazo byo kubura amafaranga gutangira imishinga yacu hari uburyo butandukanye hari ibibazo byinshi duhura nabyo bitandukanye bituma tubura ya mafaranga kandi usanga imbogamizi ya buri umwe itandukanye n'iyundi. Umwe arakubwira ati ngenda mfite akazi gaciriritse katatuma mbasha kubona wenda nange ubwanjye nakwihaza nkiyambika nkarya nkaryama. Hakaba n'uruza kubwira ati njyewe mpembwa makeya wenda kandi mfite umushinga usaba miliyoni eshanu. Urumva rero abo bantu bari mu byiciro bitandukanye. Bisaba rero kubanza tukabumva amatwi tukabatega amatwi hanyuma ukareba n'uwo muntu ukwaje n'iki wakora. Iyo niyo mbogamizi dukunda kubona cyane cyane ariko icyo navuga nka solution dutanga cyane ya mbere ni ukubanza tukabafasha gushyira za mbogamizi bafite zose ku meza tukazisesengura hanyuma tukabereka uravuga ko nta mafaranga ufite kandi ufite akazi. Urubyiruko akenshi dukunda kuba turi abantu bazwiho ko tuba dufite tujyane n'ibijyana ntabwo dusubira inyuma kandi buriya barakubwira ngo iyo ushaka gutera imbere cyangwa ushaka kwiruka cyane subira inyuma gato ubashe kugera imbere. Urakoze cyane umuyobozi wa Inspire Dream and Startup. Ndi kubisoma hariya buriya kameramani wacu ari buze kudufasha. Yes, rero turagushimiye tugana ku musozo na soza ngiye nkubaza ikibazo kimwe kivuga ngo think like a billionaire and became a billionaire. Niyo tete w'ikiganiro cyacu. Ese wowe ku bwawe abangaba bakugana bose baza nta kintu bafite ukabona ko wabahinduramo billionaire, ese wowe byumva ute uyumva ute iyo title? It's something big. Jeff Bezos yavuze ari umubiyoneri. Ntago Mark Zuckerberg yavuze ari umubiyoneri. Ntago Alibaba yavuze ari umubiyoneri. Jack Ma. Ntago bose bavutse ari ababiliyoneri. Kandi niyo usomye amadokimateri yabo cyangwa se amateka yabo usanga ko hari aho bahoye, hari aho bahereye, habi mu muhanda. Ariko ibyo byose baravuga bati intumbero yanjye ni ukugera aha. Rero ntekereza yuko ngendeye kubangana ndetse na title y'ikiganiro cyanyu mbisubiza mu kintu kimwe kandi nkabigiranye n'ikintu kimwe. We are made for this time. Okay, twaremeye iki gihe. Okay, urakoze cyane. Reka mperezi kanyange dusoza. Evelyn, umuyobozi wungirije wa Inspire Dream and Startup Shiro TV iragushimiye kandi iragushimiye cyane. Ni ukuri twize byinshi n'abadukurikiye, tuzi neza ko twize byinshi, cyane cyane ko twagize umugisha wo guhura na bamwe mu bantu mwatreninze, bamwe mu bantu bigishije, bakaba nabo batubwiye ibintu bitangaje twatangaye muri make. Ariko ni byiza cyane, turabashimiye, dushimiye umwanya wanyu mwaduhaye kandi twibijeje ko n'abadukurikiye hari byinshi twigiye kuri project yanyu. Murakoze cyane.